wicaye mu matente mwese umwanya muhungu kugira ngo tugaragaze ibyishimo byacu abari mu matete baze kunyemerera bose baze tubyiname FPRoye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 kwisize umwanya ni wanyu murakoze cyane umuryango kugira ngo mbizere mwese amabendera yanyu hejuru byinshi twagiye Thank you.
FPR. Kagame kandi urashoboye ntituzaguterana mu guteza u Rwanda rwacu imbere niwe Ndawundi banyamuryango ba Rubavu Rutsiro Nyabihu twese dutewe ishema no kwakira cyamani wacu umukandida wacu mu matoranya kwa Perezida wa Repubulika sibyo niwe Ndawundi nyakora cyamani ubwo duheruka kuza kwamamaza umuryango no kwamamaza cyamani wacu muri 2017 abanyarwanda baduhaye impano y'indirimbo yitwa Ndandambara. Ndandambara yantera ubwoba. Ndandambara yantera ubwoba. Yarinze Kagame izandinda. Ndandambara yantera ubwoba. Nyakubahwa Chairman Ndandambara yabaye indirimbo ariko yabaye n'igitekerezo. Abaturage bo mu murenge wa Busasamana Bugeshi Cyanzarwe batuye ku mupaka muri iyi myaka myinshi ishize inyuma y'umupaka bihora biturika ndetse nk'abanyarwanda bari bazi amateka y'ibiturika bagizemo nakoba ariko nyakwa chama ni mwabatumyeho murabwira ngo nimukore imirimo yanyu mukore ubuhinzi bwanyu mwohereza abana ku mashuri Ndamundu numwe watinyuka umutekano w'abanyarwanda. Chairman wacu kandi arashoboye ntituzamutera. Nyuma y'ibyo tumaze kugira umutekano usesuye. Ibikorwa by'iterambere mu karere ka Rubavu mu turere twose Rutsiro na Nyabihu byarakomeje. Ubu ngubu mujyi wa Rubavu imihanda imeze neza harakeye. Ndetse dufite n'isoko ryambukiranye imipaka babandi iyo biturika byoroheje baza no guhahira iwacu. Iyo urebye ibintu byinshi twubatse nta bwoba Ndambungenge Ndandugunda ubona yuko umutekano ari wo shingiro ry'ibintu byose. Nyakubahwa Chairman abanyarubavu bantumye kugira ngo mbashimire by'umwihariko. Ubwo umugezi wa Sebeya watezaga ibiza hano hanyuma bakabura abantu bakabura ibintu ndetse bakanasenyerwa. Nyakubahwa Chairman mwarabatabaye ndetse ibikomeye mwabatabariye kuri iki kibuga. Urubyiruko rwa Rubavu rwambwiye ngo babonye batabaye wiyiziye bibuka yuko hari ahandi bajya babona bagira ibibazo bakagira ibiza nk'ibyacu bakareba perezida wabo we yirira za burusheti Buruseli. Ngo nyakubahwa Chairman mwebwe mwabasanze ku iki kibuga nta buzima bafite bameze nabi none uyu munsi bishimiye kwakira nyakubahwa Chairman bishimye bafite ubuzima batuje bameze neza. Chairman turamukundaga. Chairman turamukundaga. Chairman twaguhisemo batureba u Rwanda mu by'ukuri rutubana ubuki
twarabiyamye ntabwo bagomba kuvuga ngo iki ntabwo bashaka kuvuga ngo iki ngo iki nyakubahwa chairman abanyarubavu abanyarutsiro na nyabihu bifuza kumva ubutumwa mwabageneye uyu munsi kandi nanjye nk'abanyarubavu bose turagukundaga nyakubahwa chairman Neza Bravo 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 Neza Aba hakurya turumvikana Najyane rero kubasuhuza kubashimira no kugira ngo dufatanye urugendo tugiye kugenda hamwe tugiye gukomeza kugenda hamwe kuko turusanzwemo tugerageze twihute tugende twese kandi icyarimwe ndetse duhereye no ku byagiye bivugwa mu mwanya ushize nagira ngo mpere nanone ku bijyanye n'amateka ariko ndeka mpere ku ya FPR FPR ni nka bya bindi byigeze kuririmbwa twese yaratugabiye murabizi inka inka mu kinyarwanda ijyanye n'urukundo ariko icya mbere burya ijyanye n'amajyambere ukugabira abagukunda ukugabiye abakwifurije gutera imbere nicyo kimenyetso kiri mu nka mu muco w'abanyarwanda murabizi rero hari imyaka yashize inka bari baraziciye mu Rwanda FPR irazigarura iratugabira twese bityo rero uwakugabiye uramwitura kwitura ni ugusubiza urukundo waguhaye inka uwakugabiye aba yaguhaye ni ugusubiza amajyambere ari
muri uko kuba yakugabiye. Bityo rero iki gikorwa tugiye kujyamo cyangwa twatangiye ejo ari abadepite batweretse hano ari umukandida uzayobora igihugu ubwo hazaba harimo kwitura ya FPR ariko nika narakomeza mbanze nshimire imitwe ya politiki ifatanije na FPR muri urwo rugendo ndetse reka mbonere umwanya mbahamagara abayobozi b'izo biyo mitwe ya politiki mwigire imbere muze hano abanyarwanda mufatanya nabo abarebe ushobora nibyo rwose muvuge mwivuge ntabwo ari kwivuga bakugabiye inka ni ukuvuga amazina yawe ariko nimushaka mwivuge igira hino Paul Kagame RPF Murakoze nyakubahwa Chairman nitwa Nkubana Alphonse nyobora umutwe witwa PSP tukaba twarafatanije kandi mwarakoze kutwemera gufatanya namwe Murakoze Murakoze nyakubahwa Chairman nitwa P Nizeyimana ndumuyobozi w'ishyaka IDPR muri DPR tugenda mukanyigiritsi gira Paul Kagame tugasubiza tuti ijambo riduhe ijambo gira Paul Kagame gira Paul Kagame murakoze cyane murakoze nitwa Mukabaramba Rivera nyobora ishyaka ry'iterambere n'ubusabane PPC Paul Kagame PPC oye! FPR oye! Ubumwe, demokarasi, amajyambere oye, oye, oye! Ubufatanye oye! Oye, oye, oye! Nyakubahwa Chairman PPC yahisemo neza. Urakoze cyane. Nitwa Rucyuyigango Jean Baptiste. Paul Kagame oye! Umuryango wa FPR inkotanyi oye! Murakoze Murakaramba. Murakoze cyane. Nyakubahwa Paul Kagame oye! Butebe. Imbere. Wundi. Umuryango wa FPR inkotanyi oye! Ubumwe, demokarasi, amajyambere oye! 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 Ishyaka riharanira demokarasi ihuza abanyarwanda PDC banumye ngo kuva 2023 nta wundi bahisemo. Ufatanye buteze imbere oye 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 murakoze cyane yes nisubire kwicara
abayobozi biyo mitwe ya politiki dufatanije mwongere mwakomere mu mashyi ubufatanye buri muri za ntego eshatu dufite ubumwe demokarasi n'amajyambere buriya n'abanga u Rwanda navuga ko bafite ibindi bemera bagaruka kuri ibyo ngibyo bitatu nta bindi twara mu Rwanda ngo bishoboke cyangwa se ngo abanyarwanda babyemere hatarimo ibyo bitatu nibyo duharanira rero nibyo RFPR ari abandi bose bafatanyije na FPR ari abanyarwanda bose nibyo tugamije nibyo twifuza kugeraho ku rwego rwo hejuru rero itariki 15 z'ukwezi tugiye kujyamo gutaha tuzaba dutora ubumwe demokarasi n'amajyambere hari ikindi ariko ikindi kijyana n'ibyo cyangombwa ni ibikorwa biduha ibyo ngibyo dushaka naho wicaye ukabiririmba gusa ukabivuga mu mvugo gusa udakora ibi biguha ntacyo wageraho FPR rero n'abo dufatanyije dukangurira n'abanyarwanda bose baba bo mu gihugu baba bo hanze ni ibikorwa kubana gutera imbere nawe dusize inyuma ibya dutandukanyije mu mateka tuzi yashize tugenda dusiga inyuma twarabirenze buri munyarwanda wese ndetse n'utari umunyarwanda ariko ari mu Rwanda bigomba kumugeraho ko turi hamwe ko turi kumwe kandi ko dukora kugira ngo ibyo byose tubigereho muri ibyo byose rero na none ikindi kihari kandi nacyo mugira uruhare runini yanavuzwe nta kintu wageraho hatari umutekano ni ngombwa kandi umutekano utangwa na buri muntu wese mwebwe nk'abanyarwanda nimwe aba mbere mu ruhare rw'umutekano abandi izindi nzego zibishinzwe muzi mubona nimwe zishingiraho nimwe zubakiraho ibikorwa byanyu ineza ibiri hagati yanyu kugira ngo bishoboke kubona umutekano usesuye abaturage abaturarwanda bagashobora kwigeza ku byo bashaka
ibyo ari byo byose niyo ubuhamya bwatanzwe buvuga ibijyanye n'abatuye ku mupaka no hakurya yawo ibihabera ubundi bishobora guhungabanya umutekano wabo abari mu Rwanda niyo mpamvu bitaba ni ukubera ko dufatanije muri uwo mutekano mwebwe abanyarwanda n'inzego zibishinzwe ku buryo bw'umwihariko ubu rero gutora abakandida ba FPR ari abadepite ari perezida ari abadepite babo dufatanyije ni ugushaka gutera imbere gukomeza urugendo tumazemo iminsi imyaka ibaye 30 30 ntabwo ari mike abavutse mu myaka 30 ishize bamwe basigaye ari ba minisitiri abandi basigaye bagendera mu ndege batigeze babona bumva abandi bagiye mu mashuri barize baraminuje ariko ibyo byose tubikoze nk'uko dusanzwe tubikora imyumvire myiza ubwitange no gushaka mubona wakwifuriza u Rwanda inabi yabinyura he naho kandi niko uko utera imbere uko twubaka byinshi niko dukomeza kubaka n'ubushobozi bw'umutekano kugira ngo ibyo twubaka bizarambe kubana dushaka kubana twifuza kubana rwose n'abaturanyi ndetse n'abandi cyane cyane ibihugu bya Afurika ndetse n'abandi bo hirya cyane kuri twe icya mbere ni ukubana neza ariko iyo wubaka ushaka kubana neza yubaka ububanyi ugomba no kwitegura ese utashaka kubana neza nawe we agashaka kukugirira nabi uriteguye icyo gisubizo rero gikenewe nicyo duhora dushakisha uburyo bwacyo hanyuma twe tugakora ibitureba tukareba ibyacu tukareba ibyo dushaka tukiteza imbere iby'abandi ibyo ni iby'abandi ibyacu natwe tukamenya ko ari ibyacu haza gukorana kubana neza tukaba duhari haza ibindi ntavuze nabyo tukaba tubyiteguye baturage rero bo muri utu turere twahuriye hano ndagira ngo mbashimire cyane rwose
imyitwarire myiza ubufatanye kubana neza bihoraho bituma n'amajyambere yacu yihuta nanjye ndabakundaga ibyo byose icyangombwa twese dukoreye hamwe dukwiye kubigaragaza mu bikorwa ndetse n'ibiva muri ibyo bikorwa byacu biteza igihugu cyacu biduteza twese imbere sibyo icyizere rero tugirirana ni cyiza cyane niho gituma ibintu byose bishoboka mukagirirana icyizere hagati yanyu mukagirana icyizere hagati yanyu n'abayobozi bityo iyo tumaze kwiyubaka dutyo tuba dukomeye ku buryo amajyambere bijyana n'igihe gusa ariko noneho muri icyo gihe uba ushaka kwihuta sibyo sibyo turumvikana ubu se hasigaye iki itariki 15 iriya tariki yadutindiye gusa nta kuntu twayihutisha ariko hari ukuntu abantu bihutisha amatariki ariko reka tubitwaze uko bimeze ndandambara izaturinde uko bikwiye natwe nitugira ayo mahirwe tubyifatemo neza tubane neza dukore neza tugere kuri byinshi byiza kandi bibe umuco bihoreho duhore twiteza imbere nka ya mvugo yacu ya mvugo dusanganywe murakoze cyane Mwakoze
reka abenshi mwamaze amasaha menshi cyane hano iyo byashobokaga iyo byashobokaga ngo tukomeze umunsi wose ariko ngira ngo mugomba kuba mufite n'ibikorwa bindi mushaka kujyamo ariko yatariki wa munsi Murakoze cyane reka ababishinzwe ubwo baratunyirizaho akadushyushya twidagadure twishime murakoze cyane nawe ubutaha bitari kera murakoze